Niyo mpamvu napanze ako kantu kuzagenda kajyanye, ariko wowe ukabanza ukajyayo, nta kibazo. Musabye ikintu gikomeye, Mana yanjye, ariko ntacyo, ndakwemerera, nzajyayo. Se ubundi tutaragera mu rugo, umugore wawe ari muhira? Mukamana, ndakeka yaje. Mumeranye mutese ariko? Ushaka ahantu ujya cyangwa ujyana? Tugende, nibasiganire. Muri se nabi nagiye. Mu nzu yabo. Oya, ngwino. Ushaka ahantu ujya cyangwa ujyana? Tugende, nibasiganire. Muri se nabi nagiye. Mu nzu yabo. Oya, ngwino. None urangiye. Ngwino ariko. Turarutanze, turarutanze. Agakecuru se? Agakecuru iki? Buriya turarutanze, kandi ibi bintu byose dukora, iriya mbiguhishurire, iriya narangije kumugira ikigoryi. Mwese ubu twaryamana gutya n'undi mugabo? Ubwo se ko wigira gutyo, mama Keza wasanga aryamanye n'undi mugabo mu rugo, ukavuga ngo nta kibazo, ni umushyitsi yambaye, noneho usohotse wambaye boxer, nkenyeye ibitenge, urabona iriya ari muzima nyine nk'uko nyina abivuga. Ahubwo ndaguwe, ndaguwe. Ambara nawe utahe, ambara nawe utahe, ambara. Oya, ambara utahe nawe, mvira ahangaha, ambara utahe. N'ubundi uri ikigucu, uri ikiyobya, uri igidayimoni, uri shitani. Gusa wabaye Mukamana. Ambara umvire mu rugo, ambara umvire mu rugo. Mpereza iyo myenda yanjye nyine nigendere. Ese ubundi mama, kumagaritse aha ngaha turi tutagenda, ibyo uri kumbaza ni ibiki? Ngaho mbaza numva. Umva, reka nkubwire, njyewe nakubwiye yuko utari muzima. Buriya biriya ni ibintu dusanze iwawe. Si ibiki gusa, abashyitsi, si umushyitsi tuhasanga. Umushyitsi, umushyitsi? Uriya mugabo ubonye atabyutse mu buriri n'uriya mugore wawe? Uriya ni umushyitsi wa hehe? Rero papa Keza, papa Keza ni umushyitsi none usanga dusura. Ngo nde? Ngo papa Keza? Papa Keza. Sinakubwiye ko utari muzima? Uriya n'uriya wajyaga umbwira wabyaranye n'uriya mugabo, cyakoze aho kumbwiye ukuri. Jewe? Ngeze Wabyaranye nigeze n'uriya nkubwira mugore ryari? wawe. Hakundi Hanyuma bagiye. umwana bakamukugerekaho. Ntabwo nigeze nkubwira, reka. Warabivuze. Nabikubwiye ryari se? Ngaho sinabivuze yuko utari muzima? Ntabwo nigeze. Kandi Nigeze nkubwira narabikubwiye. papa Keza yabyaranye Narabikubwiye. n'umugore Nakubwiye wanjye. yuko utari muzima. None umvuga iyo ubona abantu babyutse mu buriri wawe, kandi uravuga uti ni papa Keza, sibyo? Nyine. Kandi wajyaga uvuga ko umbwira ngo papa Keza niwe wabyaranye n'uriya mugore wawe. Ariko mama, Wa njyewe mwana. ntabwo nigeze None, mbikubwira. Sinzi impamvu na kandi mbikubwira. dore nyine ubundi babyutse mu buriri. Buriya se simbibonye, simbyiboneye? Ese ubonye Ubonye babyutse? batabyutse? Ugeze ubona babyuka? Ubonye badasohoka Mbese bose kariya bambaye ubusa? icyumba wamenya ari iki? Ariko Kariya ko bari icyumba bambaye ubusa, ubwo uravuga ngo iki? Niyo mpamvu utari muzima. Mama, reka Tugende, nkubwire. tugende nkujyane. Winkurubana, Oya, banza ngwino umbwire, tugende. njyewe uranjyana Tugende, hehe? nta buzima ufite. Oya, Uranjyana hehe? ngwino tugende nkujyane. Ubwo si Bajye igihe twagende, kugusengera, bajye dore. kugusengera. Dore bakurokemo abadayimoni, ntabwo uri muzima. Reba igihe cyose Urwaye twagenda, abadayimoni. tugende, tugende ngo tugezeyo, tugeze. Urwaye abadayimoni. Ese Ngwino uranjyana tugende. hehe? Tugende bajye kugusengera, bagusengere, turebe ko izo barasigaye, dayimoni ngenda rwanda. zagenda zikava aho ngaho. Kandi Oya. ukagarura umutima Uretse ukaba kunkura muzima. hano, banza umbwire Niko, neza byose. ntabwo wemera ko ndi nyoko? Njye none Ntiwemera ko nakubyaye? Sinagutwise amezi 9? None kubera iki ibyo nkubwira udashobora kubyumva? Ni ukubera iki? Ariko nanjye niyo mpamvu nigeze nkusuzugura nkemera kuko Kandi tugendana. ndakubwira ibintu by'ukuri, kandi nanjye ndeba nk'umuntu mukuru. Ese ubundi mama, hari ikintu ngiye nibaza. Uje kunsura, ntitwari twanaganira, nturanamenya neza aho ndi. Kuhageze wise unkurubana ngo have, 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 ngo si ukicaye, ngo nta mwanya uri bumare. Kuva rero uri umurwayi, nagufashe kera yuko uri umurwayi, aho uriho uvuga ngo bariya ni abashyitsi, ni abashyitsi baryamye iwawe. Ngwino tugende. Mama, Tugende. ntabwo kubyumva neza. Ndamaze no Ngwino. kubyumva. Mbabarira mwana wanjye, ngwino, ngwino tugende. Rwose njye kukuvuza ni Reba ukuri. igihe twagendeye, ndarushye. Rwose mbabarira. Hehe. Nk'umubyeyi wakubyaye, unyumvire, wagutwise amezi 9. Unyumvire tugende njye kukuvuza kuko nta buzima ufite abadayimoni. Mama, reba nk'ubu nta nubwo ndanarya. Ibiki uhise unkurubana nanashonje, ubu uranjyana unjyana he? Tugende. Mama, rero Tugende. reka nkubwire. Tugende bajye kugusengera, nta buzima ufite abadayimoni bakurokemo. Ngaho ngwino tugende, tugende rwose. Mama ke, ese burya uri hano wirirwa uteze? Niriwe neza. Mbega mvuye no kwa Mukamana. Nta nubwo utinze cyane, uratebutse nese usanze ameza? Baraho bameze neza, Mana yanjye, ahubwo uko twatekerezaga siko bameze. Ngo ngwiki? Mama ke, burya abantu bagira imigisha, azi ko urugo rwa Mukamana rurakomeye, bameze neza, wakwereka ibyo kurya bafite noneho. Ngo ngwiki? Ntumiwe, nasanze ahubwo ari twe dukwiriye kwifashisha kuko bafite imiceri aho, bafite za kawunga. Nyine ntitwajya kubasaba, ariko ko mbabonye Mukamana yambaye umusuhuze, ameze neza rwose, arishimye mu rugo. Akana kari aho? Aha ni agasore. None se urashaka kumbwira ko ntazajya kumureba? Mama ke, rwose ni ugupfusha ubusa. Papa ke, reka nkubwire, ahantu umubyeyi yabyaye haba hari imodoka, haba hari iki, ntabwo winjira muri urwo rugo ugendeye aho ngaho. Ubwo se n'isabune urayijyana n'ikintu cyose urakijyana, none se ubwo ntabwo yabyanga? Uririrwa ujya gukora iki ko ahari akazi kose nakagukoreye? Namusuye, ndamuganiriza, mubwira amakuru yo mu rugo, mubwira uko umeze. Ariko nanjye ndakeneye kugeraho nkamureba. Mama ke, ariko se ntubizi ko utari nanjye ariho mba mpari? Yego, ndabyumva. Nyewe nyizeye murebera amakuru rwose, si ngombwa kwirirwa ujyaho pe. Mukamana ameze neza, yamwe mu gusuhuze, ameze neza na Eliya bameze neza, urugo rwabo rwarakomeye ndetse rwarakomeye, wagira ngo amaze imyaka 10 babana. None se Eliya ubonye amezi ati yarorohewe, yarakize, ko nabonye icyayi duhura ntazi ukuntu yari ameze. Ariko Eliya nyine nabonye aho, ariko ntacyo atwaye, ariko Mukamana nyine wumve ngo urugo yararukavarinze, ibintu byose arabikora rwose, urugo arabifashije, aba n'umugore. Ariko wumve ngo Mukamana burya ni umukozi. Yashinze urugo amenya ubwenge, ubaca hirya agaca hino, amafaranga akora akaguramo ibyo kurya, bakaba bari aho barafatanya rwose, bameze neza. Eliya ubu ngubu arakora, yashyize amaboko hasi arakora. Mukamana yagiye nka gutyo, Eliya nawe usanga rwose mu nzu yahatunganyije hameze neza. Gufatanya muri make. Mbese barafatanyije, bafite ubumwe hara mu rugo bw'umwe. Imana ishimwe ni ukuri. Ahubwo se mama ke, ushatse wanakwikorera akazi pe. Singese ntiwirirwe ujyaho pe, kuko bameze neza. Nahageze ndabaganiza, mbabwira amakuru hano mu rugo yose, arambwira ati rwose n'ubundi kuko ubona ni nko kubona mama Keza n'ubundi muri umwe, kuva unsuye rwose ni nkaho mwazanye rwose. Mama Mukamana nawe arasesa, aracyasesa nka mbere. Yansekeje ahubwo numvaga agiye guhera umwuka, yansekeje arambwira ati burya disi kubaka urugo ni byiza. Arambwira ati Eliya turafatanyije, njya gushakisha nyine nawe nubwo atarabona akazi ariko tugafatanya, iyo nzanye turumvikana, tugahaha, tukagera gute, tukwishyura inzu, mbese bameze neza pe. Kumvikana nicyo cya mbere ga papa Keza. Bumwe bafite hariya nanjye nshaka aribwo tugira hano, ni ukuvuga ngo niba untumye ahantu nkagenda wese nkakushakira amakuru yose, nkakubwira byose, ku buryo nanjye nkubwiye ngo ujyeyo, niyo nawe ufite gahunda yo kujyayo ntanabyihora kubera amakuru mpaye. Mbese mama ke, nkubwiye ibintu biri hariya ni ibintu byiza, mbese bameze neza cyane. Ubwo se telefone n'indi mpamagara wasanga ari mu rugo bari kumwihorera n'ubundi nta kintu tureba. Ndamwihorera nta kibazo. Ahubwo agize urugo rwacu. Oya ndamwihorera, ndabuze papa kereka nkubwire. Buriya rero uko bigenda kose ndabitekereza, ese ubona napfa ndabitekerezaho. Gusa ntunyizeye aho nari nyine ndakwizera, ndabizi aho ndi nawe uba uhari. Rero kuba nahakubereye nkakumenyera amakuru yose, nkakubwira uko ameze, uko umwana ameze, nanamuteruye rwose nta kibazo. Yamunzanye ndamutera, umwana mwiza w'umuhungu umeze neza, mbese ni mukuru n'uwa mwana uterura akakureba, wamukinisha akagusekera, ntacyo babaye rwose pe. Oya birumvikana, ariko nanjye urumva ntago naterura nanjye nk'umuntu twabanye, umuntu akabyara singereyo nkaba ntarabona umwana, ngomba kubitekerezaho. Nakumva ari ngombwa kujyayo nkajyayo, nakumva atari ngombwa nyine nk'uko ubimbwiye nkabireka. Chérie, umeze guteze? Cyane byiza. Wowe umeze neza? Nari meze neza rwose. Ahubwo se ko wampamagaye urambwira ngo uranshaka, nyoberwa impamvu niyo ikintu mpamagariye hano ni iki? Si ubona ntagukeneye, mba ngira ngo tunaganire. Cyakora mwimukiye ahantu heza. Sha ibyo si ikibazo, si ikintu wahamagara. Nagira ngo nkubwire. Ubu urabizi ko nsigaye mfite ibiraka nyine nkora ahantu, ariko ntabwo bakemba ku munsi, basigaye bampa nk'icyumweru cyangwa se 2. Ubwo urumva rero udufaranga twariyongereye, sibyo? Ubwo rero nari nguhamagaye kugira ngo tuganire, nanaguteguze. Ndashaka kuzajya kureba Mukamana mushyiriye nk'utuntu. Si wumva se noneho ubundi se nuko watinze, ariko n'ubundi nta kintu bitwaye. Sishaje rigena atinze kubera agiye cyangwa ni ibibazo nari mfite. Yego n'ubundi ntibyakemutse, ariko n'ubundi hari ntabwo byarangiye byose, ariko hari ibyagiye bikemukaho. Nese nawe bugende gusa nta gikoma, nta gasabune, nta n'ikintu mushyiriye, kuko nkitera nkagenda. Sha nanone nyine ntabwo ari byo, nta kintu, ariko ubwo wabiteguye wenda nta kintu bitwaye, uzaze pe, uzaze. Nanze kuzagutungura, ndavuga reka nguhamagare tubiganireho, hanyuma isaha n'isaha nindamuka mbonye utwo dufaranga nkagenda nkagura ibyo bintu, hanyuma nzahita nguhamagara nkubwire ngo tugende, kubera ko nzaba nabiguteguje ntagutunguye. Si byo byiza? Nibyo byiza rwose. Sha. Urakoze kuba utantunguye, kuko iyo uza kuntungura ushobora no kusanga nari kuba ndi mu bindi bintu, ndi mu kandi kazi nyine, bikaba ngombwa yuko ntaboneka. Ariko ubwo nteguje ndabizirikana, uzaze nkwereke, uzaze makwereke. None se ubwo urumva naguhamagara ngutunguye ntarakubwiye ikintu napanze? Nanone ntabwo byaba ari byo, ariko nyine wakoze, ni ukuri ndabishimye kuba uzagera no kureba Mukamana. Rega buriya Mukamana twabanye neza kandi ntiyambereye umwana mubi, nubwo ari isi yahinduye yazanye ibibazo, ariko buriya nyine ngomba no kugeraho nkamureba. Se ubundi aramvuga ngo iki koko? Ariko Mukamana nta kibazo cye, uzarebe. Sha sinzi, ashobora niba azaguhobera, niba azagira ute, bizaba bimutunguye nyine muri make. Twajyaga duhura n'iryiye hariya mu bishanga hariya nkora, ariko ntabwo kuva aho yabyariye ntabwo duheruka guhura. Ubwo ntabwo akigenda kubera n'umwana, wabizi ko yanacuruzaga bya bindi by'agataro. Nyine nibwo twigeze guhura. Yarabihagaritse, ntabwo akibikora kubera uruhinja. Niyo mpamvu tutagihura. Niyo mpamvu tutagihura. Shabwo rero icyo nicyo nagira ngo nkubwire, wicare ubizi isaha n'isaha. Bayaduhejo bundi njye nzahita ngenda negeranye ngure mu two tuntu napanze, hama nguhamagare tugende. Sha ni ukuri urakoze, ahubwo reka ngende nanjye hari aho naringiye, nuko mvuze ati ubwo umpamagaye bigahurira nabireka mitenze. Jeri. Oui. Sawa. Sawa. Rero mukecuru, nk'uko nakubwiraga, uyu mwana abadayimoni bari bamaze kumurenga. Wumva se? Umva, abadayimoni afite bari barenze igipimo. Ni ukuri umugore yaramuroze. Uwo mugore ubundi arasenga? Amuroga nabi. Uwo mugore arasenga? Ntabwo mbizi, ntabwo asenga. Yasenga gute se kandi ari umurozi? Ikibazo yari afite rero tugiye kugisengera, Imana yo mu ijuru iragikuraho. Rwose ni ukuri kw'Imana, rwose Imana ihabwa icyubahiro. Reka dusenge. Dusenge. Turagushimye Uwiteka Mana ikomeye, nkweretse uyu murwayi uri mu maso yanjye, nkweretse ikibazo afite. Mana igira neza, ndakwinginze ngo kubw'ikibazo umugore yamuteje, ndakwinginze ngo ugikureho muri kano kanya shingo y'abadayimoni mu izina rya Yesu, maze nitwabona yagiye gusubirana ubuzima buzira umuze turusheho kugushima. Ariko ku gisengesho ndi gusenga, ndabizi neza ko Imana ishobora byose kandi irabikuraho mu izina rya Yesu. Data mwiza, ndakwinginze muri kano kanya dufashe kandi tubashishe ubashe gukuraho abadayimoni mu izina ryawe Yesu. Ndakwingiza muri kano kanya Data, ntabwo twakwishoboza kuko Imana ishobora byose, bari bamanuka ugira icyo ukora. Twirukanye abadayimoni mu izina rya Yesu. Muka data ni kuriya wamubonye niko ameze, urumva? Ariko ikintu cyambabaje ni ukubona yarakoreye papa ibintu bimeze kuriya akatwibagirwa, naho yatwibagiwe uriya mugore uzi ibintu ankorera. Papa bageze mu rugo bari batashye, ndamubaza se baza bateruye mama, ese mama yabaye iki? Uriya mugore arambwira ngo reka ngo kugira ngo reka ngo kuvuga ngo ibintu byinshi, ngo papa ngo uretse aruhuke mu mutwe nkaragira. Ubwo naje gushaka uburyo mbaza papa, akajya ambwira ati Wowe urambaza iki ko twabatoraguye? Ikintu mbaza nyoko n'uwahehe uri kumbaza, akambaza ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ntabwo wabyumva. Cyangwa mwarakubiswe cyane. Igisubizo kirambye, ngiye gushaka igisubizo cy'iki kibazo, uranyemereye? Ndimo ndabyumva. Chérie, tuza rero, sigare ntuje kuko ndabona mutangiye kumpemukira. Mama, barunyumvira. Ibyo nakoze birahari, ngiye kubirukana mu nzu yanjye. Urabirukana ubajyane he? Mbese, Urabirukana kandi ubajyane? Umva, nawe mujyane. Oya. Uri umushyitsi hano, uri mushiki wanjye, ndakubaha, sibyo? Ariko uri umushyitsi, ntuntegeka mu rugo rwanjye. Se kuki utumva Aha niho nabahaye ngo babe kugira ngo bagire umutekano mbakuye ku muhanda. Inshuti yanjye, mushiki wanjye, nimba ubirimo nawe kandi hora. Ese waba bakunze uyu mwana akaba arira gutya? Ubwo afite Reba mama w'ikibazo ubwo afite. Afite ibimuriza. Yewe, wibwira kunsindira aba bantu, twumvikanemo gakeya. Oya, ndabizi Nicyo neza. byawe. Ndabizi Nicyo neza n'impamvu cyakuzanye. bihagazeho. Nicyo cyakuzanye. Sinzi impamvu iki kintu gihakana. Ndabasohora nawe mujyane. Ntaho tujya. Yanjye, kandi icyo mva nawe ni umunwa wa tega neza se cyangwa bigusige mu maso, nta n'isoni, wowe ugura amakara ahangaha. Nkubwire, ibyo nyuka azajya nkorera nibyo nanjye nzajya gukorera, ankubita nkukubita. Mbese ndimo. Icyo azajya akora cyose nzajya nyigukorera. Ubwo cyane n'ubundi papa akanyihakana ngo twebwe ngo aradufasha, ngo turi abantu afasha. Turi abantu afasha gute kandi turi ndi umwana we? Njyewe ibi ngibi ntabwo nabivamo, nta nubwo nzabishobora. Nuka. Uzora utujyana. Ndavuze ngo musohoke, ibi byose mugire vuba musohoke, mwakire, musohoke, musohoke, mugire vuba vuba. Dore ibi bigenda byanyu byose ni imyanda ahangaha. Ko mbona mudasohoka, bite byanyu? Ko mbona mutabyuka ngo musohoke? Ariko jye hari ibintu mbona ubundi muri mu mitwaro imbere yanjye, mwebwe muri imisaraba. Mugire vuba ndavuze ngo mugire vuba musohokere mu nzu, mugire vuba musohoke. Aka niko kanya mbonye nk'abasohoye kano kanya. Iyo ngirwa ngo ni nyoko busa yaza niriya nzererezi ngo ni nyiramukazi wanyu. Ndavuze ngo musohoke. Umva nkubwire, ivo ugerageza, ntukantere isesemeya, ntukantere iseseme, nkumva ngiye kuruka. Wumvise neza?